kubera ko bintunguye ndabigira ibanga nzabibatangariza. Oya ntawe uhari umugabo ntawe uhari, urabidutangariza nimba hari vuga ko ahari, kandi abantu barata banamo ibimenyetso. Umuntu wese naguma n'ibyo afite. Noneho umwuka mubi akaza gutata no gutega amatwi ibyo umwuka w'Imana ari kubwira amatorero. Umwuka mubi nibyo afata akajyana hehe muri babandi bapfumagura. Nibyo rero atata amakuru yuko amibimenya amakuru rega. Nyine nibyo ndi kukubwira ngo ibyo bintu by'abapfumu urumva atari byo bakoresha. N'ubuntu uranyumva. Imana yakuvuzeho mbere yuko Satana kuvugaho. Ndabizi cyane. Kubona byo byaravuga guti uyu nguyu ntagasanzwe ntago twamukoresha ngo bikunde. Yakuyoberwa. Yatahanye mama wanjye aho yagiye gushaka. Ahashaka uwo mugabo ariko na mama mufite. Ahageze nimba se narindi umwana wako ko batampaye umunani. Tabye Imana, witabye Imana ejo bundi akazita ashaka mama we. Yari umuvandimwe we. Wa papa we n'ubundi. Ni se wabo. Yarangiza yanahunguye nyina. Yego umupapa we bikaba biri kujijira abantu. Ariko we akasurwa na Mwuka Wera akamumenyesha ubusobanuro bw'ibyo bintu byari byabereye abantu urujijo. Niwo mumaro ubundi w'abahanuzi. Kumenya ibintu byari bitarimo kumenyekana bakabivana aho umupfumu nyine n'umujura. Ako n'umujura gute kandi nawe ibyo akoresha bimuha kwera. Nabikubwiye ntago yerekwa ibintu bitigeze biva mu ijuru. Ni ukuvuga ngo umwuka w'Imana azana ibintu akabimenyesha abantu. Yego noneho umwuka mubi akaza gutata kuko mu ijuru umwuka mubi ntiyagerayo ngo avane y'amakuru. Umugore w'indaya ngira ngo Imana yamuje itari mu masengesho atari imbere yayo. Genda urongora umugore w'indaya imukubita mu ishuri kugira ngo abone uko ajya kubwiriza Abisirayeli. Uyu munsi wa none rero nubona ibintu bibaye ku muntu uba ugomba guteganya ibintu bibiri. Bishobora kuba rimwe nawe wiyiriza genzura kuko ushobora kuba uri mucira mugenzi wawe urubanza rw'ibyo yakoze nabwo ubwabyo Satana akagutegera kugira ngo abone uko akurangiza. Kubera iki ntiwarinze ijambo ryawe neza aho ugiye mu kureba mu mazamu y'abandi. Aka kanyafu bagukubise nk'abantu nawe wisuzuma uvuga utariko se ko kubundi sinkwiye kugarukira. Rega niyo umwana akoceje buriya baramuhana. Umuntu waguteza imitego imbere bamwita igisitaza. Umuntu yakubereye igisitaza umusitaraho. Mu yandi magambo hari n'igihe uhura n'ibyago ugasanga bigatuma abantu b'Imana bakomeza urugendo mu buryo buboroheye nta bujiji bubirimo. Uwo niwe muhanuzi rero. Naho atandukanira n'umutandukanira hehe kandi aribyo nakubwiye. Ko warugiye mbibonye agatandukanira hehe. Ubwo umukiranutsi yakora icyo yahagarara akagumya gusenga akiringira Imana kandi agahimbanira gukora icyiza. Rangiza unamufasha he kuko yatangiye kuba umunyantege. Yego ukora icyiza unaherimbanira kumwereka no kumwerekera ko ibyo arimo gukora atari byiza. Reka ntangire ngusuza nguhe n'ikaze zo kurikira inkuru n'ibiganiro tukugezaho. Ni Eriva 250. Imana ni guha umugisha kandi Uwiteka akomeza abane nawe aguha impagarike n'ubuzima kandi Imana ikomeze ikwiteho. Bishobora kurwaye reka tukubwire ngo Imana ni gukize kandi wizere Yesu. Niwe wenyine utabara, niwe wenyine ukiza, niwe wenyine ukuraho agasenya kanarimbura. Katukubwire ngo Imana yizere uyiringire nayo izabisohoza. Turagarutse amakuru. Turi amahoro turashima. Umeze neza? Urakomeye? Ndaho. Muri iminsi biri kuvugwa ko umugabo yagutaye. Ngo amakuru ari gucicikana ngo washenye urugo ngo warahukanye ngo nyine bintu nk'ibyo ngo umugabo yaragukubise ibiki ibyo bintu nibyo uzamwe no kumbaza. Semana yagiye bana inzagire nibyo ushaka kumenya nawe. Ese wagiye uvuga wuhungereye ijwi. Egari ibintu umuntu akubaza ijwi rigahita rigenda. Nibyo ariko umugabo yaragutaye ngo uri muri divorce. Ni ibintu byinshi nagiye numvira nabyo hano ku mihanda ravuta ariko umunsi nzakwicaza nzagutungura uti kandi impamvu nifuza kugutungura ntabikuganirijeho nagira ngo abantu babone body language uhita ubyakirana nyine nuna tubeshye utarahari bahite bakuvumbura uti webeshye. No kuvuga ngo kubera ko bintunguye
ndabigira ibanga nzabibatangariza. oya ntawe uhari umugabo ntawe uhari, urabidutangariza nimba hari vuga ko ahari, kandi abantu barata abanamo ibimenyetso. Umuntu wese nagumana ibyo afite. Gumana ibyo ufite. Ubwo ufite ko nibiba ari amahuri sorry ufite ko nibiba ari byo ufashe ko buri wese afata icyo umugabo ashaka. yagiye Buri wese afata ibyo ashaka abigumana. Ufashe ko ahari abigumana. Hari uwashoyemo se ngazahomba tabwizanye kuri Justin. Erega hari amakuru abatari na ngombwa. Amakuru abatari hagira ngo babone aho bahera bantera amabuye. Uwitwa Pastor Claude yagize ibyago warabimenye? Ego narabyumvishe ngo bagize ibyago ariko sinzi ngo yapfushije se. Uyu munsi nibwo bari bushyingure. Nise wabo? Nise n'umugabo wa nyina. Yapfushije umugabo wa nyina nubwo atari we wabyaye Claude. Ubwo ni mukanyina nabyumvishe. Nabyo niko bivugwa se. None se ubwo sibyo ngo umugabo wa nyina bavuze ngo Claude yapfushije mukanyina. Oya Claude ni oya ubwo nivuga ngo niba umugore wa so ni mukaso, umugabo wa so ubwo ni senyina. Ubwo ni senyina aba ari senyina ubwo. Ariko nibyo wimagine ntago. Oya ni ikinyarwanda ni senyina ubwo. Oya nawe wowe dutuburira senyina se gute? Senyina saba ni se wo kuri nyina nyine ubwo ruvuga ngo aritwa se kubera bahurira kuri nyina gusa sibyo ni senyina. Ese ubundi kanibaza nka papa yarambyaye agashaka ahandi hantu umugore, uwo mugore afite abana nawe babyawe n'undi mugabo utafite icyo apfana na papa, harimo agakobwa, ubwo nkarongoye naba nkoza amahano kubera ko amaraso yawe ya papa wawe n'ay'umugore waso biyivanze byagaragara nabi. Nta hantu mpuriye n'uwo muntu, ariko ntago yemerewe nta murongora, ntaho mpuriye nawe. Mpuriye hese nawe afite sukwe, papa wanjye agiyeyo agiye kubyarayo, ngeze mfite nta maraso yanjye bafite. Ese nkubaze Justin, mbaza nyine ubu tuvuga ko nta bantu ufata nk'abashiki bawe kandi mudahuje amaraso? Nshatse kuvuga ko hari iby'abantu bita amahano atariyo. Reka tubivuge mu mazina yabyo, ntabwo yaba ari amahano. Ariko uretse nyine buretse we yari abantu bapane. Reba nje banza unyumve neza, ngiye gushaka umugore nari mfite abana, uwo mugore nawe ngiye gushaka yari afite iki? Abana. Si mukuru wanjye wabyaye abo bana, uri kunyumva neza? Si murumuna wanjye wabyaye abo bana. Abana babyawe n'undi mugabo w'ahandi tudafite icyo dupfanye mu muryango. Aba bana nje ndi gupfana ikina. Kuba data agiye gutunga mama wabo ni igisobanuro cy'uko ngiye ubwo hari utunyangingo duhise tujya natwo ahubwo uri kubyumva neza. Abo bantu urumva mpuriye he nawe? Nyine twinjire mu kinyarwanda cyiza. Ngiye kukikubwira. Duhuriye ko data ari guha umusada nyina. Yego ntago ari umusada ari kumuha, ahubwo ni wowe icyubahiro ugomba papa wawe. Niba afashe umuntu akamwita umugore, nanjye nafata umwana w'umugore nkamwita umugore. Oya mwita umuvandimwe na munaganise n'icyubahiro iki nawe se n'icyubahiro. Mpuriye hehe nawe? Ni uvuga ngo n'icyubahiro cya ugiye guhapa ugomba papa wawe. Banza ubyumve neza mu bye. Ndabyumva. Nyogokuru yatahanye mama wanjye aho yagiye gushaka. Ahashaka uwo mugabo ariko na mama mufite. Ahageze nimba se narindi umwana wako batampaye 8. Sorry. Ihangane pe ndagukomeje. Kosekeje. Ndagukomeje. Kosekeje. Nta kintu muba mupfana, ahubwo muranarogana iyo murebye nabi. Nyine nge ndagukomeje. Wahuye n'ababyeyi gito. Ubwo rero nanjye natamba umwana gito. Oya ntaneze niba abantu baduhemukira natwe tujya guhemukira abandi. Twigendere rero. Twigarukiye muri ka gace kacu, agace keza abarakanyuzemo, ariko rata simbashuke aho papa wagiye gushaka aba bari bashikiwe na basaza bawe ko mama ugiye kunga umuryango no kuwukomeza, ariko numva nta biba birenze bihagazemo ko ntacyo muba mupfana. Ngicyo nemera aba bagipfana ni nka kuriya kwa Pastor Claude wagize ibyago nyine. Papa we nubwo
papa we nubwo yitabye Imana, uwitabye Imana ejo bundi akazita ashaka mama we yari umuvandimwe we wa papa we n'ubundi ya ni se wabo yarangiza yanahunguye nyina yego umupapa w'imfura yego yaramuhunguye sha yewe nagira ibihe byiza yakoze igikorwa cy'ubutwari kumva cyuje abantu b'abapapa bagiye bahungura abagore bakuru babo yo ni ijambo kuba umuhungu byavuye buri cyangwa se cyangwa na mbere uko abamusanga n'undi aba yarahungura oya ahubwo uwaba ari we muhungu izina umuhungu biva kuguhungura ubwo Korode ni umuhungu oya uwo mugabo bari umugabo wa nyina nyine uwo se wabo ubundi uwo niwe wari umuhungu wa nyawo byavaga ku nshinga yitwa guhungura mama ubwo niwe muhungu wa nyawo katubwire umuryango ukomeze kwihangana uyu musaza ukomeze kuruhukira mu mahoro kandi Imana ikomeze kubafasha ndetse hagiye habonekamo ibibazo byinshi ndatekereza gahunda yari iriho nuko uyu munsi bagomba gushyingura uwo musaza yaba bari muri Australia baba baje cyangwa bataje bakaba bari bubikurikire online nabwo ntacyo bitwaye Korode kuba yabishoboye nabwo tumuhe ngo Imana mumugisha oya nakomere umugisha w'Imana niwe umenya niba umuntu awukwiye cyangwa atawukwiye yego nakomere nimenya mu mutima ariko nakomere rero nakomere uyu munsi wa none rero ubundi umuhanuzi ni iki umuhanuzi ni umuntu uhanura cyangwa se uvuga ibintu bitaraba akabitangaho ntabwo ashobora kwerekwa n'ibyabaye ashobora guhabwa ubusobanuro bw'ibintu abantu barimo kugiraho urujijo urugero ibintu bikaba biri kujijira abantu ariko we akasurwa na Mwuka Wera akamumenyesha ubusobanuro bw'ibyo bintu byari byabereye abantu urujijo niwo mumaro ubundi w'abahanuzi kumenya ibintu byari bitarimo kumenyekana bakabivana aho biri bakabimenyesha abantu umuhanuzi nyine ni ugupfumuraho abandi bantu batareba tube turetse gupfumura ni nko kwiba umuhanuzi ni umupfumu gupfumura ni ukwiba burya umuhanuzi n'umupfumu batandukanira ko umupfumu aba ari nk'umujura burya burange njye mbwira n'abantu b'Imana buriya iyo Imana iri kuganira n'abantu bayo urugero ambwira ukuntu umupfumu ari umujura kuko Satani iby'umwuka byose nawe igihe biri kuvugwa arabyumva n'ibiganiro abantu bagirana arabimenya burya nta n'ibyo mwumvaga kera ngo abantu bajyaga kuraguza bakajya inyuma y'inzu y'umuntu bagakora amarorerwa n'ibiki byose rero bano bantu ba Satani bitwa ngo barapfumura bakurura ibintu byiza by'abantu cyangwa se bibi bakabimenya ariko baba babyibye umupfumu ni umujura ariko umuntu w'Imana amenya ibihishwe amakuru akayahabwa na Mwuka Wera yarangiza akaza akayamenyesha abantu b'Imana bigatuma abantu b'Imana bakomeza urugendo mu buryo buboroheye nta bujiji bubirimo uwo niwe muhanuzi rero naho atandukanira n'umupfumu hehe kandi aribyo nakubwiye ko wari ugiye mbibonye agatandukanira hehe n'umupfumu umupfumu nyine ni umujura ariko ni umujura gute kandi nawe ibyo akoresha bimuha kwera nabikubwiye ntabwo yerekwa ibintu bitigeze biva mu ijuru ni ukuvuga ngo umwuka w'Imana azana ibintu akabimenyesha abantu yego noneho umwuka mubi akaza gutata kuko mu ijuru umwuka mubi ntiyagerayo ngo avaneyo amakuru noneho umwuka mubi akaza gutata no gutega amatwi ibyo umwuka w'Imana ari kubwira amatorero umwuka mubi nibyo afata akajyana hehe muri babandi bapfumagura nibyo rero atata amakuru y'isi bifite kuvuga ngo umupfumu atata amakuru y'ibiri ku isi n'ibiri mu kirere ariko ntabwo amenya ibiri mu ijuru ariko umwuka w'Imana afite ubushobozi bwo kubizanira umuntu w'Imana umuhanuzi akabimenya akabibwira itorero none ko umuntu ugiye kuraguza usanga bamubwira ibyabaye ntabwo nyine bamubwira ibintu nani nkunze kubizi bamubwira ibyabaye nkunze kubizi kandi bakamubwira n'ibizaba nta bizaba umupfumu amenya ntiyazagira umuntu ukubeshya ibyo bamenye Imana iba yaramaze gutangaza ayo makuru n'ubundi baba bayafite mu kirere uzi ko kera najyanye na nyogokuru yanjyanaga guterekera mu kijyo hakajya havamo amajwi
akavuga ngo nzabumukira ayo majwi ni imyuka mibi nyine. guteze shabyihorera imyuka mibi imenya amakuru rega. nyine nibyo ndi kukubwira ngo ibyo bintu by'abapfumu urumva atari byo bakoresha. n'ubu nturanyumva. Imana yakuvuzeho mbere yuko Satani akuvugaho. Ndabizi Sawa cyane nyine. kubona byo byaravuga guta uyu nguyu ntago asanzwe ntago twamukoresha ngo bikunde. yakuyoberwa ate se kandi Imana yaramaze gutangaza amakuru yawe. Imana iba yaratanze amakuru yawe. Niba ushaka kubimenya neza uzagende muri bibiri ukurikira ikiganiro Imana yagiranye na Satani igihe abera bari mu gusenga bakwayo bashengereye bari mu guterana iteraniro. Imana ibwira Satani wabibonye abonye ukuntu yoba ari umukiranutsi wabonye ukuntu anyubaha urangarurira. Satani ati ni mu gihe oya atakwiba se atakuranye ngo atakwiba atakubaha waruvuze ngo abapfumu n'abajura rero. Hanyuma abantu basenga bo berekwa nyine bahanura. abantu bahanura se nyine ko bahanura iby'umwami w'Imana yabahaye gutanga bahanura iby'umwuka w'Imana yaberetse. Ahubwo wakambajije uti ko hari ababivanga ugasanga rimwe na rimwe yahanuye ibyiza ubundi yateranyije abantu. Icyo gihe nyine aba yavangiwe mu isi y'umwuka. Aba yavangiwe mu isi y'umwuka. twikomereze rero Eriva uyu munsi wa none ndagira ngo dukomeze twiganirire duha abantu ese ni iki bagakoze. Ushatse umugabo yarakijijwe uri umugore wari ukijijwe ariko haciyeho nk'ukwezi kumwe mubanye bije kurangira ubonye umugabo yinjiye mu zindi ngeso kandi arasenga nawe urasenga. Uyu muntu yakwitwara gute mu buryo bw'imisengere n'imihindukirire? Ijambo riravuga ngo niba imfatiro zisenywe umukiranutsi yakora iki? Aho ngaho rero umukiranutsi aragumya agakiranuka. gute rero agomeza gukora icyiza. ese ni gute wakiranuka wasambanye? Ese ni ryari kuvuga ku mukiranutsi? Ni ryari imfatiro zasenyuka? Imfatiro zisenyuka ni mu gihe ni ukuvuga ngo igihe umuntu wari wishingikirijeho yego mwari mufatikanyije mu rugendo donc urabona inkingi y'inzu yari ifite inkingi eshatu. Inkingi yo hagati igize ikibazo ko biri kose iyo nzira ahita iremererwa hatabayeho kwihutira kuyisana yanagwa. Bishatse kuvuga iki rero? Uyu muntu w'Imana ugize ibyago akaba yari afite uwo babana umugabo n'umugore nk'uko bivuze cyangwa se umwana na nyina buzuzanyaga babanye mu mahoro umwe muri bo agacogora. Ntabwo bivuze ngo nawe cogora ahubwo wowe urahagarara ahawe urangiza unamufasha he kuko yatangiye kuba umunyantege nke. Ukora icyiza unaherimbanira kumwereka no kumwerekera ko ibyo arimo gukora atari byiza. Akunaniye yarenze imbibi ngo umuhagarare neza kuko twagiye tubona ibyago byagiye biba ku Bisiraheli ariko abayuda ntibibabeho bitewe nuko abayuda ubwami bwa Isiraheli bwari bumaze kugabanyamo kabiri. Abayuda barakomeza bakora icyiza n'uno munsi. Kristo yavutse muri uwo muryango w'abayuda isezerano ryabo ryagumyeho ariko abari baragiye mu gice cy'Abisiraheli bahura n'akaga. umukiranutsi yakora icyo? Yahagarara akagumya gusenga akiringira Imana kandi agahimbanira gukora icyiza. Hari umuntu udukurikiye nawe yacitse intege ku bw'abahanuzi n'abakozi b'Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi ko abantu bafite ibikomere by'abitwa abahanuzi n'abapasiteri n'abakozi n'abita abakozi b'Imana yabo makorari na hehe babafiteho urubanza rukomeye bamwe barabagushije. Njyewe icyo navuga ku muntu wagushijwe n'umuntu umuntu waguteza imitego imbere bamwita igisitaza. Umuntu yakubereye igisitaza umusitaraho. Mu yandi magambo hari n'igihe uhura n'ibyago ugasanga ni wa muntu wari warakwerekereye inzira nziza. Ndagira ngo nkubwire ngo ijambo riravuga ngo nuhagaze yirinda atagwa. Ushobora gusanga mwahuye yaguye. Ese nawe urahita ugwa wumva ubonye igisubizo cy'ikibazo? Oya, ahubwo wowe hagarara neza. Guma mu mwanya mwiza. Ukora ibyiza. Hari ibyo yagutoje ariko nawe hari ibyo wafashe umwanya wo kugenzura no gusenga no gusoma ijambo ry'Imana umara kubona ko hari itandukaniro ryo gukora ibyiza no gukora ibibi. Komeza umurongo mwiza. Uyu munsi wa none uyu mugore yakwitwara ute mu rugo cyangwa umugabo?
ari we bishyitseho agashiduka umugore ari gusambana cyangwa mu zindi ngeso z'ubusinzi Ugomba- cyangwa n'ibigare bikamutwara kurushaho. banza umenye ko uwo mugore akigukunda, icyo ni kimwe. Ashobora kuba akora ibyo atazi kubera ko yamaze kuyoba, ariko akaba akigukunda. Niba akigukunda mwihanganire, Yego. ukomeze kandi ukoresha ubwenge bw'Imana, Imana izaca inzira. Zaca inzira. Yeah. Mu gihe bibaye ngombwa yuko itorero rihagarika umukristo ntirimukurikirane, uyu mukristo ari bubeho gute? Erega ikosa dukora nuko twereka itorero ko ari ryo Igamaho twiringiye. usengera muri ADPR. Ijambo ry'Imana ravuga ngo mubahuguze ubugwaneza. Mu yandi magambo nta bugwaneza bakweretse. Baraguciye. Bahise baguca. Cyangwa se banakwegereye. Ariko wowe wumva ntunyuzwe n'ubugwaneza bwabo baguhaye. Isuzume. Ubanza umenye se koko ikintu nahaniwe nari nkwiye kugihanirwa. Yego wari ukwiye guhanwa uko wakosheje. Aka kanyafu bagukubise nk'abantu, nawe wisuzuma uvuga uti ariko se koko ubundi sinkwiye kugarukira. Rega niyo umwana akosheje buriya baramuhana. Nuko rero ubwo ngubwo umukiranutsi yakora iki? Umukiranutsi agomba gusenga Imana akarushaho kuba maso. Kandi ntarebe. Kankubaza ikibazo kimwe. Ubundi umugore udafite umugabo yitwa yahanura. Yego. Gute se kandi yashenye urugo ngo agiye guhanura? Uravuga umuntu wananiwe urugo. None se Uwimana yagiriye icyizere, wowe urinde wo kukimwambura. Mwidusakuriza. Uwimana yagiriye icyizere ikamunyuzamo ibintu wowe utabashije kumenya, kandi wanabigenzuza ijambo ry'Imana ugasanga ni ukuri, ubwo nyine urugo ruba rwaramunaniye kuko uwo babana yamunanije. Byo birashoboka. Ese umuntu yaba ashaka kukwica ukambwira ngo ngende abana n'umuntu ushaka kungirira nabi oya. Ntabwo byakunda ngenzi ko ushaka kungirira nabi, mva sinkubeshye. Ntabwo twabana. Nanjye nakwigendera. None se ukagumya ugahanura? Rega buriya wibuka yuko umuhanuzi ari umuyoboro. Akuzi ko buriya n'umusazi yahanura. Bigoza. Umusazi yahanura gute? Ari nahoze nkubwira ko buriya umwanzi Satani amenya amakuru y'ijuru. Igihe ijuru riri kuyatangaza mu bantu, tekereza ko ibiremwa by'umwuka biba bitarifite amatwi yo kumva. Gose umusazi yatambuka akakubwira ibintu bikakubaho. N'abadukurikiye ntiyabuze uwo byabayeho. Kubera ko amakuru nyine yayamenye kandi ayo makuru nayanyayo. Wagira ngo Satani yapfa kuyoberwa umugabo uzakira. Kireka Imana itarigeze bimubwira. Ngo iby'Imana tubwiye shitana arabyumva rwose. Kireka ibyo ikubwiye ntubumbura umunwa ngo bivuge. Ariko ibyavuzwe umuhanuzi arahanuye. Nyine nuvanda kubwe ngo Imana ikugiriye neza. Yego. Ubwo shitana kera kabaye aza gushengerera pe. Amaye cyane arashengerera burya. Yesu ubona ikintu gituma Satani arwanya abera ari iki? Umukiranutsi aramuzi n'ubeshya aramuzi. Mana yanjye ntabwo ibyo bintu. Nese mpamvu ikintu kigisoka mu kanwa k'umuhanuzi, ariko kuko nanjye turabyemeranya kuko iyo utarahanurirwa uzarebe mu mahoro, ariko utangiye guhanurirwa urugo rwizi iki n'ibiki intambara zirahaguruka ukabirwana ibintu bibiyereye, ukabirwana ibintu bipfiriye, ibintu bikagucanga bikakuvanga. Noneho yaguriye bavuze batuzakorera Imana uzagera kure. Satani atavuga turiya n'uzanzengereza ibyumba by'amasaza ati wawe higeze abaye itegeko rya Farawo ryo kwica abana b'abahungu cyane bataruzuza imyaka 5 nyine bafungiraga kuri 5 kuko ari yamenya amakuru ngo ko harimo umuntu. Satani aturwanya biri neza neza. Nawe yavutse bamurwanya hu nawe abana bari gupfa ngo umwami Herode yahise atangaza ukuntu impinja zigomba bari bamaze inyenye ntuzi se ko abantuza bari babimenye bati umwami yavutse. Uwo munsi bagahita bazenguruka bakajya kwica impinja. Abakozi ba Satani bari kumugaragara, ariko na Satani nawe mu rwisho arimo arakora kiza magana. Ngo tubwire abantu ko babe maso ko cyane agwa ko arazica ariko abantu bakora iki kuyanga impinja zabo zidapfa barahishahe nibabe maso gutari bakomeze gusenga. Ubundi iyo bavuze ijambo ubundi kuba maso ni gute ko ndeba uri kureba Ana yanjye c'est juste kuba maso ni gutega mu gufata ibintu mu bisobanuri. Umuntu naramubwiye ngo nasenga Imana yegere cyane,
arambwira ariko ko mvuye mu yitatu ejo bundi nari ndi mu yine kwegera imana ni gute bayitsiritaho gute? Justin kora neza buri munsi niko kuba maso no guhora unesha ikibi ko bukenuko buri munsi ariko uyu munsi bikora muri byo yaririmbye ntukajya urambirwa kumwizera naho twafatanya umusaraba dora gufitiye ikamba ryiza pe ritangirika. ni ukuvuga ngo buri uyu munsi buhora ari uyu munsi uyu munsi gerageza wirinde ikibi n'igisa nacyo bana n'abantu amahoro kuba maso ubundi abantu barabyitiranye ntabwo kuba maso ari ugukubita yitatu cyangwa yitanu kuko tuzi abantu bava mu yitatu bakajya gusambana kandi bakiyasohokamo ntibaba basenze Imana iba yabumviye. So harimo ibintu bibiri biravuga ngo murasaba ntimuhabwe uko musaba nabi bishobora kuba yasabaga nabi cyangwa se ari ishuri ry'igihe cye hari n'ababa ari ishuri ugomba kwiga wanze ukunze ukabicamo yego ese Habakuki Imana yamutumye itamukuye mu masengesho ni Habakuki uri Imana yabwiye ngo Hoseya Imana imbwira ngo genda ujye kurongora umugore w'indaya ngira ngo Imana yamuje itari mu masengesho se atari imbere yayo genda urongora umugore w'indaya imukubita mu ishuri kugira ngo abone uko ajya kubwiriza Abisirayeli. Uyu munsi wa none rero nubona ibintu bibaye ku muntu uba ugomba guteganya ibintu bibiri bishobora kuba rimwe ari ishuri ryo kugira ngo abone uko azakorera Imana neza yamaze kwiga niyo mpamvu tutakwiye no gutinda ku birimo kuba ku bantu b'Imana. Kabiri bishobora kuba ari uburangare bwiwe. Gatatu bishobora kuba ari ikigeragezo cy'ubuzima kubera ko Imana iri kubona afite ubwana bwinshi Imana igira ngo yaguke mu ntekereza abone ko byose bigize gute bishoboka. Tugira abantu tubana nabo basenga kujya kumva ko ngo yego ko kubwo se umuntu w'umukozi w'Imana sambana gute ko katika ahubwo se kanange mbikubaza ko ndebe ushaka kubishyigikira ntabwo mbishyigikiye buretse wumve katika buretse wumve nyine umuntu hano urasa buretse wumve none utambeshye pasiteri muzima ashobora gusambana reka aho buretse wumve nyine aho urabeshye abazimu bashye urumva uwo muntu ibyarimo Imana ikamureba yarangiza akagenda akabatwa n'umudayimoni wo gucira abakozi b'Imana imanza yumvishe ko basambanye none no gusenga akabyibagirwa nawe ubwe akagenda agatwarwa uretse nzakubwira ibyiciro by'abakristo abakristo bagira ibyiciro babamo noneho akagenda ubwe kuko yumva ko atabikora yego kubera ko yumva ko mu ruhande rwe umugabo we adashobora kumusuzugura kuko banabanye neza n'umugabo we aramworoherereza akumva ko nyine gusuzugura umugabo reka nta mukiranutsi nta mukozi w'Imana ushobora gusuzugura umugabo ntibibaho akirengagiza ko no mu bapasiteri biba ari piku ariko icyo nshatse kuvuga hano ni iki nshatse kubwira uyu mukristo ngo kuba amaso ni mu ngeri zose ntabwo ari ukuvuga ngo haraba amaso wawe utiyiriza oya nawe wiyiriza bamaso nawe wiyiriza genzura kuko ushobora kuba uri mucira mugenzi wawe urubanza rw'ibyo yakoze nabwo ubwabyo Satani akahagutegera kugira ngo abone uko akurangiza kubera iki ntiwarinze ijambo ryawe neza aho ugiye mu kureba mu mazamu y'abandi uyu munsi wa none tugana ku musozo umuntu iyo yakoze icyaha babarirwa mu minsi ngahe cyangwa se ahita asubira mu nshingano ryari? Ubajije ikibazo gikomeye kandi iki kintu ntabwo nigeze numva Yesu yakivuzeho uvuze ngo mu minsi ngahe ryari wenda jisinda sambanye yego ni ryari ndi buhite njya mu murimo ni ryari mbabarirwa ni igihe wafashe umwanzuro wo kureka icyo kintu kuko wamaze kumenya ko atari cyiza ni ukuvuga nimba mise nihana ndababariwe gufata umwanzuro wo kubireka rega nawo ni ijambo rikomeye buryo nyine kuko mise nihana ndababariwe simbizi niba umuntu ari we wibabarira kuko tubabarirwa n'Imana ubwo reka mvuge ngo kuri icyo kibazo gusa imbabazi ni kimwe kuri icyo kibazo kubwo reka tuvuge ngo njiga ziragushiranye no ntabwo kizinshira ngiye zitagushiranye ndabiguha mu buryo nimba usabye imbabazi Imana nimba uvuze Imana mbabara nasambanye kandi sinzongera no kubikora buretse ntiwihaniye kabiri ijambo sinzongera mu bivuga buri munsi kandi mukongera ahantu tujye tuhakura n'abantu b'Imana ubwo noneho tujye twihana ariko twabonye twabiretse burundu buretse wumve
uretse wumva ahantu turi ku rugamba muri ibyo yaravuze ngo guma mu ntambara turimo turarwana na satani arifuza ko ijuru yavuyemo ijuru ya satani azi yavuyemo yego ntabwo yifuza ko tuzarijyamo ngo tujye kudamarara amen rero uyu munsi ngaho ririmba Kristo icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye kinyibagiza ibyago byose nkumva nduhuwe n'umwami Yesu genda umukristo gakondo yacu iri mu ijuru ku Mana yacu nta nzaribayo nta n'imiruho abaho bose baguwe neza amen. Nta impamvu nanze kuhita nkubwira ikintu kukimbajije hari ubyumva agahita avuga tuzi n'ikindi ubwo Imana ibabarira icyo reka nzejye kubikora nanjye irambabarira uriya nanjye no mpamvu nakubajije umuntu ababarirwa ryari asubira mu nshingano ryari rero gusambana biri kabiri mwa abantu b'Imana ngaho gusambana kwa mbere ni igihe umukozi w'Imana yego agiye gukora imibonano mpuzabitsina akayikora kandi azi neza ko arubatse afite urugo nangwa se ni umusore igihe yihaye cyo kugira ngo yubake urugo ntikiragera abonanye n'umugore cyangwa se umukobwa kandi arateganya kumugira umugore ukwa kabiri barabonanye bakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye barangije bagukoza ibyaha uko no gusambana ibyo byaha bishobora no kubyara ingaruka zikomeye cyane niho wandurira za ndwara Yesu yavuze ati nyamara umuntu agira umugore umwe kuko ndabona igihe kigize gute kiragabanutse murimo murinjira mu bihe bibi uyu munsi wa none tugira abantu bakora ibyaha ubwo n'uburyo bwa mbere ubwo ukoze icyaha karabaye kabiri umukozi w'Imana aricaye arebye umuntu mbega umudamu mwiza nta mugore wamumaye nta muma rwose nuko rero uyu munsi wa none rero twari turi kuvuga ku muntu wa kabiri ubusambanyi bwa kabiri ni ukwifuza umuntu pe kwifuza ukimubona ukifuza kuryamana nawe wamaze gusambana nko kwifuza wamaze kuryamana nawe ni uvuga ngo wamaze guhumana n'ubundi ariko ibyago biraguye ubu nkwifuje ubwo birabaye zo winyifuza kuko kwifuza ni icyaha ntabwo nkwifuje nyine ubu nkwifuje byaba bibaye waba ukoze icyaha cya kabiri cy'ubusambanyi ngaho none nyiringabo Imana nyamaze ku mugani wa Tituse ngwino turengere ayiwe nyiringabo Imana ngwino turengere mva gusenga kwanjye kure kandi nako Bibiliya ivuga Mana uzika ko Bibiliya ivuga ngo ukire umugore wundi ukamwifuza ngo warangije kugira Yesu ufasha umugore afite umugabo uramwifuje kandi nawe urubatse none se ubwo bagiye bahita babikora mva kandi ubwo baba bakoze icyaha cya mbere gikomeye cyo kuhuza imibiri ubwo nuvuga ngo gusambanya bugira ibyiciro none se hari ijuru ry'abifuje abagore bazajyamo ntibabikore n'ikuzimu singize ngo bose bazashyana bose bazakora ibyaha nyine nshatse kukwereka ko ugusambana biri kabiri kuko urugero uriya wasambanye ashobora gutera inda sibyo akonda kumvisha akarwara indwara niyo mpamvu navuga ngo biri mu buryo bubiri ariko uwifuje ariyangije muri we akoze icyaha cyo kwiyangiza ariko nta ngaruka zindi ariko uriya wabikoze akajya kuritera akabikora yaragize ashobora gutera inda umukobwa bimutunguye benshi naho bakunda kugwa kagira ati buriya kareka ntajya kugurira hepuridanse ndabikora igishatse kiba akabikora gutyo agahita atera inda cyangwa se akarwara sida cyangwa se akarwara imitezi n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina icyo rero ni icyaha cya mbere cy'ubusambanyi kabiri ni naho gikomerera burya ni naho kigirira ubukana ni uko abantu baba bahuje imibiri kabiri rero ni uko umwifuza uko umubonye ukifuza ko waryamana nawe cyane ko n'umubiri iyo wifuje umuntu n'umubiri urabuje yego reka ngushimire uranshimira iki
kangushimire kubw'inama nziza uduhaye rega buriya hano twebwe tuba turi kuganira turi babiri yego ariko nkwibutse ko iyo ubisohoye babana 100 cyangwa 400 bazakora cyangwa n'igihumbi ntawe umenya haba uburi kuganiriza benshi noneho yego hari umuntu ukurusha kuba yabisobanura akahita aguha igitekerezo mu gikari noneho ubutaha ubundi Bibiliya ivuga ko duhurira guhugurana kuri uru rugendo buriya ibyo nzi hari n'ibyo nshobora kuba nzi sinze ngo mbivugira kuko hari impamvu ituma nabivuga ariko ibyo nzi iyo nkubwiyeho gato nawe ukazana ibyo uzi ukambwiraho gato niyo mpamvu dukunda kubwira abantu Justin ngo batwandikire muri comment igitekerezo cyawe icyo utubwiye nkurama kanjye n'undi agakuramo ake ugasanga turafashanyije kandi birushijeho kugenda neza kandi ntitukajye dufata ibintu by'ibyango tubyoroshye icyaha ni icyaha kosa ni ikosa mu gihe uzi ko wubatse reka kwifuza umugore w'abandi mu gihe uzi ko wubatse reka kwifuza umugabo w'abandi kandi mu gihe uzi yuko ukiri umusore utaramara gupanga neza nk'ubu ufite intego y'igihe uzavira mu busore wirarikira byihorere fokasinga ku kazi ita ku kazi kawe ubwo uzamara gushyira ibintu ku murongo uzagenda ufata umukobwa umushyiri wawe wibwira ababyeyi cyangwa se ubikore ku giti cyawe ariko bibaye byiza wabibwira ababyeyi umuryango ndetse n'itorero kugira ngo bagushyigikire igihe cyose uzifuza umukobwa uzaba wamaze kuryamana nawe mu mubiri wawe urimo kubikubwira wa mukobwa we nawe wikwifuza umusore winamubera ikigusha ye ubundi umuntu w'Imana bakwiriye gukora ikintu yamaze gutekereza akavuga ngo ese iki kintu ingaruka zacyo ni nziza cyangwa ingaruka zacyo ni mbi mbere yo kugitekereza abanza wowe ubwawe wibaza iki kintu ubundi ni bwoko kikingezeho kukibinjemo se biramfasha iki niyo nama natusoza nicyo numva nabwira abantu none se uyu munsi wa none ugushatse yakubona nimero zanjye ziba hejuru kuri cana ariko n'ubundi ni 078 72 62 728 cyangwa WhatsApp 0725 925 927 turabakunda cyane kandi Imana ibagwirize gukomera. Imana iguha umugisha n'uwari udukurikiye Imana imuha umugisha inyunganizi n'ibindi birakenewe tuba twabijemo gutya ariko hari igihe turasa tukarasa kuri wowe kugira ngo urebe uko wabigenza mu buryo busanzwe no mu buryo bw'imyizerere yaho usengera. Yego. Tuzakora ikiganiro kijyanye ku madini. Imibanire myiza n'abandi. Yego. Katugushimire. Tawasa.